bikubyira gugakana ndi mu basore ba mbere binkurukura none rebe inzira wanyujujemo n'ukuri tengo inzira sigwe witeke kibazo nta to tsumvaga abasore bafite ngo za 6 pack ngiye ntaga ari byo ngiraga 100 ntago ngiraga 6 ngiraga 100 umubiri wanje ubundi wo yese do Cumva n-arimba vugusa. Nu, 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 neza siporo kurya neza do. Nu, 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 rwose ni nk'ijana zinarenga. Nu, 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 Ana ari manuri ko haba. Ubundi kari he. Ariko shiri waje ubundi uko ahereka runyemera ubundi. Umuntu arabyuka reza gatuze singameze neza naho ngira. Ngire se urabona uyu muntu ngira. Ndavuze ngo mushirane ryo mufite byose. Waduhaye iki se ubundi wowe? Ndagukuraho nawe uwo munwa. Ukora hande ngewe. Bawukure. Bawukure. Ako kongo kwishe kaza ko nkafere. Ako kwishe yawe. Nambari za bure kujya kwisha ngo he. Ndabwo gushira n'ibyo fite byose. Ndi waje waje. Suwe uje o na twasezeranye gukunza na mugiza no mugibisha. Tagongana n'icyo. Kirano. Kirano. Cyari bibeshu bitanga ke yawo. Bitanga se kuri kunyihisha aho waje ukamukuru. Bisinze mu kubite ntabwo uburinganire bwaje wowe. Amangane. Kirano mu gikapu. Nicyande cyapapa papa wari he hano kwaka ibintu bya skosha zana hano ahuko watureka ndagu zana hano mokeronga ukujya he wone cyakora cyo ndi hano toka genda uri kujya he Mana uyu munwa wose njo uretse nuko
Wowe. Ako buri ya reka mbabaze. Reka mbabaze iki. Ziba. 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 Oya buretse buretse. Bonye umwana sha. Iyo umuntu ari gukora sindanga. Saba ari guti imbaraga ziba. Burara ndagaca. Bosi. Bosi wewe. Sibonga. Sibicurandi shapete. Sibira hasi. Bana ya. Akana hese. Umva. Bari bandembeje. Keza ugize mu kare ka. Mane. Sundi muno yo kuvugara. Ko bamfashe. Bari bitewe ko akanga ka. Kungaka katumizwa gafite umunwa muremure hamwe n'iridemu ryako ugasanga nyica aka tipes akase kumona gasana akakiri na gato akana akabwa si byo si bari n'ubu ndira ati nibyo ndi gukora cyangwa aho nawe wewe uranze nawe babagamo mbese nyine nawe babagamo aka ndi kukibuka ari kahantu nagaciwe kari kumwe n'agakobwa wa kanyemeraho kanga no kunsuhuza nako ngako mbere na mbere mugasanga nyiki umuntu asanganye ntako gakora byose tubyatse umukobwa umukobwa ese umukabuza akazi mbese wagiye ukora se simwe muri kuza kumfatira na mufite akayekaza nyihangana umuntu umanze ngukure hari nabwo ngo umuntu ndawukura aho ya basi nakindi ntago ndavuga te TV eh bituza urakora cyangwa ubuze byo ukora mwese muri kunera kacu mufite icyo mukora nyine ko nyimeho cyane nyine rekanze nkubwira ukuntu bakurekere bagukore ibyo bagagukoreye yewe igendere yewe buretse yewe buretse kugusiga bagukorere cyo yewe buretse nkubwira genda se umbwira umbwira iki genda se usenga he ariko bano ngaba ibintu bankoreye reba ubusi wagenda nururuntu koko zima ngaho wewe peti he uziko ufite nagasuzugura wewe umukobwa mwari muri kumwahisa gushamo nagasuzugura peti nyine dore ukuntu bigenze uranzi wowe ni manzo ndeba reba hano turebana reba hano turebana peti mu maso reba reba kuba ukujyana vuba bakundebesha mu maso ukantendekera kuko nakurebye mukantendekera ariko kiragiye tukarangiza kaka tipe gafite namahano tukagashyira tukicye mana tabara umugara kwawe pe ariko wa muntu ari gusenga twumva ngo